Reka twongere tubahe ikaze ku ishuri TV, isoko y'ubumenyi bugezweho. Ni hahandi duhurira kugira ngo dusangire ubumenyi bukenewe mu buzima bwacu bwa buri munsi. Abenshi muri twe dukoresha application ya WhatsApp. Abenshi dukoresha application ya WhatsApp kandi turabizi neza uburyo bigorana kugira ngo ushyire indirimbo yose uko yakabaye kuri stati ya WhatsApp yawe. Rimwe na rimwe cyangwa se iteka ryose biba bigusaba ko iyo ndirimbo igomba kuba itarengeje amasegonda 30. Batubwira ko igihe ntarengwa ari amasegonda 30, ariko rero hano ku ishuri TV kuri muri iyi video tugiye kubereka buryo ki bishoboka kohereza indirimbo yose kuri stati yawe ya WhatsApp. Icyo usabwa ni igiki? Jya kuri Play Store, hahandi uca kugira ngo udownloading application, ushyiremo application yitwa WhatKit. Niba mubibona neza muri telefone yanjye application irimo, ahubwo icyo nsabwa ni ukuyopeninga, ni ukuyifungura kugira ngo turebere hamwe uburyo idufasha kohereza ya video yose dushaka ko ijya kuri stati yewe. Niyo yaba igizwe n'iminota ifata iminota myinshi rwose ijya kuri status yawe, nta kibazo kibayeho ukoresheje iyi application ya WhatKit. Hanyuma tufungure iyi application. Nitumara kuyifungura irahita igira utuntu tubiri, hari WhatsApp status, ni hahandi status saver. Ni iradufasha gusavinga ama status y'abantu bagiye batandukanye, yaba ari amafoto cyangwa amavideo yabo agiye atandukanye. Iyo ni serivisi imwe y'iriya application. Murabibona, tugiye tubona videos ni tuyikandaho hejuru gatoya duhite tuyisavinga tugaleri. Ibi ngibi abenshi muri twe dusanzwe tubikora. Iyi ni serivisi imwe y'iriya application, ariko ubu ngubu byo icyo tugiye kureba cyangwa ikituraje inshinga noneho ni ukureba indi serivisi ya kabiri iyi application ishobora kudufasha kugira ngo twohereze indirimbo yacu, twohereze video runaka kuri status, kandi iyo video itagize uburyo itegwa ndetse bitagombeye ko igomba kuba itarengeje nyine ya amasegonda 30 nk'uko twabivugaga. Serivisi ya kabiri rero yitwa video splitter for WhatsApp status, cyangwa ushobora no kuyikoresha kuri Instagram. Ni ibintu bishoboka cyane, ariko uyu munsi reka tuyikoreshe kuri WhatsApp status. Hanyuma icyo turi bukore ni igiki? Twebwe dufite video irengeje amasegonda 30, reka tuvuge ko ari indirimbo runaka kandi dushaka kuyohereza kuri status. Reka duhitemo imwe mu ndirimbo dufite cyangwa se imwe mu mavideo dufite ari muri folder ya download. Niriya mu bigaragara, niba mureba duration yayo cyangwa igihe, ifite iminota 5 n'amasegonda 8. Turajya haranditse trim and share on WhatsApp kugira ngo iyi ndirimbo, iyi video ibashe kujya kuri status ya WhatsApp idategwa. Turahita duselectinga imwe muri application tugiye gusharingaho, ni WhatsApp of course. Hanyuma tujye kuri my status nk'uko bisanzwe nyine, kuko ari naho dushaka kuyohereza kuri status. Niturangiza irahita itwereka uduce twa video tugiye dutandukanye. Murabona ko ya constraint cyangwa ya mbogamizi iracyahari yuko tutagomba kurenza amasegonda 30, ariko rero icyo dushaka nuko noneho iyo mbogamizi tuyishakira igisubizo. Urabona ko buri gace kose iyi splitter cyangwa iyi application yagiye ikoramo uduce twa video tw'amasegonda 30 kugeza ubwo iyi video yose irangiye. Mu by'ukuri uburyo yabikoze ni uburyo buri bw'ubuhanga, buri sophisticated, ku buryo iyi video idashobora gucikamo cyangwa se umuntu yikurikiranye kuri status yawe adashobora kumenya ngo agace ka mbere kararangiye, aka kabiri, aka gatatu, gutyo. Ariko WhatsApp yo nyirizina rya tegeko cyangwa ya mabwiriza yayo yuko video itagomba kurenza amasegonda 30 niyo turi gushaka gusa naho turengaho, ariko tukashyiraho video yose uko yakabaye hatabayeho gutegwa muri yo. Nicyo turi bukore rero, of course turaza dukande hariya nidushaka gushyiraho caption cyangwa inyandiko runaka, text runaka, amagambo runaka, turajya hari handitse add caption. Ariko nidushaka kuyohereza of course turakanda hariya nk'uko bisanzwe twohereza video cyangwa n'amafoto cyangwa n'ikindi kuri status yacu. Barahita batwereka ko iri gusendinga, ubundi dufungure WhatsApp tujye tubona notification itubwira ko WhatsApp iri kohereza amavideo ageze muri 20. Ni ukuvuga
yakoze iki, yahise ifata twa duce twose twa ya video itwohereza kuri status. Ni kuriya rero uraba ari gukurikiranye status yawe, mu by'ukuri arabona ko video itigeze itegwa, ntabwo yigeze itegwa, irabimeze nk'uko yakabaye yose, nta mpamvu y'uko habayeho gufata agace kamwe ngo wongere usubireyo ufata akandi. Rimwe na rimwe uranibeshya, aho yari igeze ntaba ariho utangirira, bigatuma rero ababireba kuri status yawe babona ko bitari bifite organization cyangwa bitari biteguye neza. Ngayo nguko rero iyi application iyi downloading uyitunge, bityo ibashe kugufasha gushyira video uko yakabaye kuri status yawe.